Uyu munsi ikipe ya APR FC ku munsi w'ejo, mbere y'uko bakora imyitozo rwose, ku munsi w'ejo nibwo ikipe ya APR yasuhuraga n'abayobozi babo bagiye bakomeye, aho ikipe ya APR FC yahuye n'abayobozi baherutse kuba bashyira mu nshingano. Ubu nta wundi rero ni Muyango ndetse n'undi muyobozi ushinzwe finance mu ikipe ya APR FC. Abo ni abayobozi bazaba bayobora ikipe ya APR. Tuza ko ari Colonel, ntabwo ari wa wundi Muyango muzi umwe, umugore wa Kimenyi, wapi, ni Colonel Muyango, niwe rwose uzaba uhagarariye account cyangwa se financial mu gice kijyanye n'amafaranga mu ikipe ya APR FC. Rero ku munsi w'ejo nibwo babakiraga, haba ku batoza ndetse n'abakinnyi, nibwo babasuraga hariya kuri stade Ikirenga aho bakorera imyitozo ya ikipe ya APR hariya i Shyorongi. Yes, abasore babakiye bakomeye ba ikipe ya APR bababona nka ba Mamadou Sy, ba Mugisha Gilbert.